Ni kenshi tugerageza urukundo rimwe na rimwe bikagorana, rimwe na rimwe bikatuvuna, rimwe na rimwe bikatuviramo ibibazo byinshi cyane mu buzima bwa buri munsi ducamo. Muri iyi video rero ndashaka kugira ngo mbereke ibintu bitandatu muri makeya byagufasha kumenya neza yuko uyu muntu ushobora kuba wirukankaho, uyu muntu ushobora kuba aza uyu munsi ejo akagenda mu buzima bwawe, ikizaguhamiriza yuko atari uwawe. Muri makeya uyu ni umwanya wo kuzamura amaboko ukavuga uti ndirukanka inyuma y'umuyaga, nagerageje kenshi ariko ndabona yuko ibintu ntabwo ari ibyanjye. Ibi bintu ushobora kuba ari nk'umu ex wawe, ushobora kuba ugerageza kenshi kugira ngo agaruke mu buzima bwawe, ariko kubera imyifatire ishobora gutuma muri makeya ejo cyangwa ejo bundi umererwa nabi, kubera yuko hari ibintu byinshi utigeze upengaho attention. Niba uyu muntu afite addiction y'ikintu ashobora kuba akunda, kuvuga yuko ikintu akora umunsi ku wundi, ikintu cyamunaniye kuvaho mu buzima bwe, urugero bishobora kuba ari nk'itabi, bishobora kuba ari nk'inzoga, bishobora kuba ari nk'ubusambanyi, bishobora kuba ari urabizi icyo kintu akora, ashobora kuba ari amamuvi areba, ashobora kuba ari urukozasoni. Hari ikintu uyu muntu ashobora kuba akora kandi uzi neza yuko gitwara umwanya wagakwiye kuba ari wowe, ashobora kuba ari gutekerezaho, ashobora kuba ari gukorera ikintu kizima, ariko kubera yuko habayeho icyo kintu cyo kuba imbata y'icyo kintu, urabona yuko ni ikintu adashobora kuba yahindura. Si ukuvuga yuko uyu muntu ari igicibwa cyangwa se ari umuntu udashobora kuba hamwe n'abandi, hari igihe uhura n'amahirwe mabi ukagwa muri uwo mutego, ariko niba hari ubufasha ashobora kuba yabona, urugero niba hari amazu ngororangingo ndakeka ashobora kuba yamufasha mu kuba yasubira mu buryo bwiza, mu kuba yacika ku ngeso runaka. Sinzi uburyo babivuga mu Kinyarwanda, ariko ndakeka ari hari ahantu hatangirwa ubufasha bimeze nka therapy. Niba aho hantu waragerageje kenshi gashoboka, ukamutwarayo, ukamuha amahirwe yo kumubwira uti reka tugane bariya bantu turebe ko bagufasha, ukabona arabikwemerera kenshi na kenshi, ariko ntabwo abishyira mu gaciro cyangwa se ntabwo abyemera, bijyamo uyu munsi akamara kabiri akabisubiramo. So iki ni ikintu kikwereka yuko ushobora kuba urimo urata umwanya wawe uwo muntu mu by'ukuri, niba adakeneye ubufasha kugira ngo ahinduke abe umuntu wumva yuko mwakomezanya, wakwitaho, waguha urukundo, icyo ni ikiguhamiriza yuko atari uwawe. Okay, so icyo ni ikintu cya mbere ahangaha. Ikintu cya kabiri, niba uyu muntu mubana nawe cyangwa se mwabanye akaba yaragiye akongera akagaruka, niba ubona yuko ari we nyirabayazana kenshi, urugero murarwana, urugero muratongana, uyu muntu urugero ubona yuko bitamutindira guhita afata telefone agahamagara polisi kuri wowe, cyangwa agahamagara imiryango, agahamagara inshuti n'abavandimwe, you know, buri gihe muhora mu ntonganya nk'izo ngizo, ubona yuko nta mpinduka muri makeya. So kuri we ubuyobozi cyangwa se abavandimwe guhora ahamagara umunsi ku wundi, yumva yuko ari byo ahari biri très important cyane, aho kugira ngo mwicare mukemure ibibazo nk'abantu bakuze. Mu gihe ubona yuko icyo kintu kigenda kigaruka kenshi gashoboka, yes, umunsi umwe ushobora kubona bitagenze neza, ukabona swat umwe agiye mu buroko cyangwa se you know habaye ikindi kintu kitameze neza. So icyo rero ni ikindi kintu nacyo ukwiye kwitondera cyane. Ikintu cya gatatu ahangaha, niyo ubana n'uyu muntu uzi neza yuko muri makeya ntago ari faithful kuri wowe, ntago ari umuntu navuga yuko ukipinga umubano wanyu nkaho ufite akamaro, ni wa muntu uguca inyuma cyane kenshi gashoboka cyane, aho yumva yuko ntacyo bimubyiye. Akenshi aba bantu usanga barahuye n'uruva gusenya, urugero yarakuriye mu muryango aho ahura cyangwa se akabona
ababyeyi be bacana inyuma cyangwa abo bareranywe bacanye inyuma ukabona yuko ari ibintu bisanzwe kuri we waza mu buzima bwe rero ukabona yuko nawe abikomeje uko nguko abigize nkaho nta kibazo kirimo so kugumana n'umuntu umeze nk'uyu ni wowe ari kwica uhagaze so nta mpamvu yo kugira ngo ubane nawe uzi neza yuko kuguca inyuma kutubaha urukundo rwanyu kugutesha agaciro ejo cyangwa ejo bundi akakuzanana n'izo ndwara you know hari indwara nyinshi cyane ziva mu bintu nk'ibyo ngibyo so ni byiza yuko utandukana nawe hakiri kare niba ubona yuko gucana inyuma atari ikintu yifuza guhindura ahubwo ubona yuko agikora umunsi ku wundi kuko yanze yuko yashyira umupaka kuri ibyo bintu yabonye yaciyemo yumva yuko nawe yabikomeza mu buzima bwe bwa buri munsi icyo rero nacyo ni ikintu ukwiye muri makeya kwitondera cyane mu gihe ubona yuko agikora kenshi gashoboka ikindi ahangaha nibubana n'uyu muntu ukabona yuko muri make amara energy zawe zose ni wa muntu kumanipira ni wa muntu muri make wumva yuko intege zawe zose winjira mu nzu wumva yuko unaniwe kubera yuko namubonye so nta mpamvu yo kubana n'umuntu aho kugira ngo azane ibyishimo mu buzima bwawe cyangwa umunezero nta mpamvu yo kugira ngo ubane n'umuntu nk'uwo nguwo so kuko nuwo kukutesha umutwe gusa isufi kuba wamubwira uti ndabona ibintu ntago birimo biraca neza nk'uko nabyifuzaga cyangwa se nk'uko twabyifuje aho kugira ngo tubane mu buzima nk'ubu ngubu waca inzira zawe nanjye nkaci zanjye ikindi kintu ahangaha nuko niba ubona uyu muntu ari wa muntu utajya wemera ikosa ibintu byose akabigusukumiraho mbese ni wowe nyirabayazana ni wowe muntu ugira amakosa ni wowe muntu ukora buri kintu cyose kitari cyiza muri uwo mubano wanyu so kuri we ni umwere tujuru iki ni ikintu nakubwira yuko kitari cyiza habe na gatoya hahandi wicara wibaza umunsi ku wundi ni gute na fixinga iki kibazo you know noneho kuri wowe ukarwana nuko wishyira hasi wumva yuko ibibazo byose ni wowe bitera nyamara si wowe nyirabayazana ahubwo kuri we kuba atabona yuko hari ikosa yakora byose akabigusunikiraho icyo ni ikibazo gikomeye cyane kikwereka yuko muri makeya ukwiye gushyira amaboko hejuru ukamenya yuko uwo mubano ntagukwiye kubamo ikiri très important cyane ni ubuzima bwawe kubushyira imbere kugira ngo umenye yuko ubayeho neza kuko ibyiza biri imbere n'ubwo bwose uwo mushaka kuba mubana kano kanya kwabona yuko ibintu ntago biri kugenda neza suko bizahoraho uko nguko ushobora kuba wabaho mu buzima nk'ubwo nguko kano kanya ariko ejo cyangwa ejo bundi ubuzima buzongera bubeho neza cyane ikindi kimenyetso ahangaha gishobora kuba cyaranga uyu muntu muri makeya udashobora kurambana nawe ni wa muntu ubona yuko uyu munsi aba aje asa nkaho you know uri byose kuri we you know haci iminsi ibiri cyangwa itatu ukabona arahindutse asubiye kuba wa muntu baguhereza message ziri mixed uyu munsi ari hot ejo ari cold ni ikintu kizagucanga ubuzima bwawe bwose niba gukunda by'ukuri nagume ari umwe ariko ntage ndahindagurika uyu munsi akwereka yuko ibintu byabaye byiza ejo akongera agasubira hahandi umaje kubibona inshuro nyinshi cyane si inshuro ya mbere cyangwa ya kabiri ni kenshi gashoboka genda ubibona yuko agenda ahinduka amanywa na nijoro so icyo nacyo ni ikimenyetso kimuranga yuko muri makeya atari uwawe aragufata mu buryo utiyumva yuko uri safe utiyumva yuko uri agaciro utiyumva yuko wihagije ahora gushyira hasi buri munsi uyu ni wo mwanya wo kuba wafatwa igihe cyo kwitekerezaho kumva yuko udakeneye kubaho mu buzima nk'ubu ngubu Yes, ushobora kuba uri sister wanjye cyangwa uri brother wanjye uri kumva iyi video akaba ari wowe urimo uraca mu bihe nk'ibi ngibi so uyu ni wo mwanya muri make yawo kuba wakwitekerezaho ukumva yuko ibyiza biri imbere kandi byose wibuke ushyira Imana imbere igukure muri iyo toxic relationship mu nzira nziza
usezera uwo muntu wumve yuko wafata iye gihagije cyuko wakira nibyo bikomere mbere yuko winjira mu wundi mubano kubera yuko ntago babyoroshye kubuvuye mu bintu nk'ibyo ngo uhite winjira tena mu rukundo.